Isengesho ryanjye, Mwami, nyumvira, nyobora mu nzira, mu birushya byo muri ubu buzima, y'umpora iruhande. Ishimwe cyane. Tugize umugisha cyane wo kongera kwiga amagambo y'Imana. Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze mu iki cyigisho cyiza tugiye kubanamo. Imana yakomeje kuduha ibihe byiza kandi yatwitayeho cyane. Nta gushidikanya twagize umugisha, kandi Imana iracyakomeza kuduha umugisha kuko umugisha wayo ni mugari cyane. Tugiye kwigana igice gito cyane cy'umurongo wa 17, Abefeso 6, mwakira agakiza k'ab'ingofero. Niyo magambo tugiye kwigana gusa ayo ngayo. Ndibaza ko rero mufite ibyanditswe byera hafi, kandi ntabwo ndi bwongere gusenga kuko abavandimwe banjye, yaba madamu ndetse n'umuvandimwe umaze gusenga, basenze Imana. Rero tugiye kwiga iri jambo rivuga ngo nimwakire agakiza k'ab'ingofero. Ni ijambo rinejeje cyane ku buryo umuntu wese yakwishimira kuritegera amatwi. Ni ijambo riri mu Befeso igice cya 6, umurongo wa 17, ngo nimwakire agakiza kabe ingofero. Aha ngaha twakwibaza ikibazo: ari ingofero, ari n'agakiza, ni iki kibanza? Ndagira ngo tujyane neza muri iki cyigisho. Ari ingofero, ari n'agakiza, ni iki kibanza? Ndifuza kubona abantu turi kumwe. Ni agakiza. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo rero muze kumva neza iki cyigisho turi kwiga, kuko nuramuka utakayemo gatoya, wenda ushobora kutamenya amakuru y'aho ibintu byerekeye. Ariko iri jambo rivuga ngo rimwakire agakiza, agakiza kaba ingofero. Ubwo bivuze yuko agakiza kacu igihe tukakiriye niko gahinduka ingofero. Mu magambo make, dukeneye agakiza k'Imana muri twe, kandi ako gakiza niko gahinduka kabaye ingofero yo kuturinda, kuko turi ku rugamba kandi turi gukirana abo dukirana nabo tutanabareba, ngo ahubwo ni imyuka mibi y'ahantu ho mwese. Bityo rero Imana ubwayo itubwira ngo nimwakire agakiza, kandi ako gakiza nimukakira karahinduka ingofero. Hari ikintu kimwe ngiye kubabwira: aka gakiza kagiye kuzura umutwe, kuko uyu mutwe niwe uri buze kwakira ingofero. Mu magambo make, tugiye kuvuga ibintu byuzuye umutwe. Ngiye kubabwira ibintu byuzuye umutwe, ngiye kubabwira ibintu mugomba gushyira mu mutwe. Ushatse icyigisho wakitwa ngo ibintu byuzuye umutwe. Kubera iki? Nimwakira agakiza, agakiza nimumara kukakira karahinduka iki? Ingofero. Rero ubwo tugomba kugira ibintu byuzura umutwe. Biratangaje cyane, kandi yifuza ngo niba hari ibindi bintu byari birimo, kuko ndabizi ko muri iyi minsi abantu nabo Satani arimo arabashyiramo agakiza kabo, abantu nabo arimo arabuzuzamo ibintu bimeze nk'agakiza kabo. Bityo rero nawe urasabwa kwakira agakiza kugira ngo gahinduke ibintu byuzuye wowe ariko mu mutwe. Iri jambo ryatubwiye ngo mwakire agakiza, kandi ako gakiza nimukakira karahinduka ingofero. Kandi turi ku rugamba, urugamba ruri bwibasira iki? Umutwe. Imana iba yatubwiye ibintu byose byose byose, nta na kimwe gisigaye. Icyampa rero ibintu byuzuye umutwe bikaza nawe kuzura muri wowe, ukaza kugira umugisha w'Imana cyane, kubera yuko ntabwo Imana ivuga ibintu ibeshya, ahubwo hari ibintu bigomba kuzura mu mitwe yacu, kandi nibyo ngiye kugerageza kugira ngo byuzuremo. Hari ibintu rero ugomba kwitegura ko ugomba kuvanamo, hakagira ibindi bijyamo, kugira ngo ibyo bintu bigiyemo bihinduke ibikurinda, hanyuma umutwe wawe uba ufite contrôle, cyangwa se uba ufite, navuga ngo ni nk'urukuta, uba ufite ikiwukingira. Kuko mwese murabizi, n'umusirikare ugiye ku rugamba ntabwo yambara twa tugofero tumwe dusanzwe, ahubwo yambara ingofero y'urugamba. Iyo ngofero y'urugamba iba ishobora kumukingira mu gihe umwanzi amurasheho. Rero natwe dukeneye ibintu byuzuye umutwe, kandi ibyo bintu byuzuye mu mutwe bigahinduka ibidukingira umutwe wose. Ngiye gukwizamo ibintu rero, kandi yifuza kugira ngo bibeho, yifuza kugira ngo ibyo bintu bihinduke ibyawe. Isi yiteguye kurasa mu buryo bukomeye cyane, kandi ikintu ugendereye ni ukurasa intekerezo. Ngira ngo ibi bintu mucyumve neza. Niyo mpamvu tugomba kwambika umutwe wacu ugomba kuzura agakiza kabonerwa mu Mana gusa. Mu magambo make, umutwe wacu ugomba kuzuramo Imana. Reka tugende gatoya turebe ku kintu gikomeye kiri mu Kuva igice cya 28 n'umurongo wa 40. Mwese murabizi, twagiye twiga ubu buturo bwera, ariko ubuturo bwera nubwo twagiye tubonamo imyambaro itandukanye n'ibindi bikoresho byahakorerwaga, ariko ingofero ntabwo yakunze kugarukwaho. Reka mwumve aya magambo, Kuva igice cya 28 umurongo wa 40: "Abana ba Aroni uzababohera amakanzu abanza ku mubiri." Mwibuke yuko dukeneye ikanzu nko gukiranuka kwa Kirisito. "Wabohere n'umushumi n'ingofero, bibe ibyo kubatera icyubahiro n'umurimbo." Iri jambo riratangaje cyane. Bagombaga no kwambara ingofero. Murabizi ko bagombaga no kwambara ikintu bita igitambaro kizingirijwe mu mutwe, cyanditse ngo "Yerejwe Uwiteka". Rero hagombaga no kwambara ingofero, ngo kandi ibyo bintu byari byo kubatera icyubahiro. Mbese ikintu cyaduhesha icyubahiro ni igiki? Ni igihe imitwe yacu yuzuyemo ituze n'amahoro, ni igihe imitwe yacu yuzuyemo agakiza, ni igihe twahindutse, ni igihe umutwe uyobora umubiri. Buri umutwe ubundi twawubara nka moteri y'imodoka. Igihe umeze neza, uwo muntu aba afite icyubahiro. Hari irindi somo baduhaye hano, kandi riri mu Kuva igice cya 39, mirongo 24, 28. Haranditse ngo: "Kandi babohera Aroni n'abana b'amakanzu abanza ku mubiri y'ibitare byiza n'ibitambaro by'ibitare byiza byo kuzingirwa mu mutwe, n'ingofero nziza z'ibitare byiza, n'amakabutura y'ibitare byiza by'ubudodo buboheranije." Ubwo bagombaga nabo kwambara ingofero. Ariko mwumve Mose ikintu yakoze Mubare igice cya 8, umurongo wa 13: "Mose azana bene Aroni, abambika amakanzu, abakenyeza umushumi, abambika ingofero, uko Uwiteka yategetse Mose." Mose niwe wategetswe. Mose yategetswe n'Imana kugira ngo yambike bene Aroni, kugira ngo bambikwe n'ingofero, kandi ngo ibyo ni itegeko ryari rivuye ku Uwiteka. Itegeko ry'Imana riravuga ngo tugomba kwambara ingofero, kandi ni itegeko riri kuva ku Mana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana riri kutubwira ngo mwakire agakiza kaba ingofero. Ibintu biratangaje cyane. Mose igihe yambikaga abana ba Isirayeli, kandi dufite ijambo ry'Imana ritubwira ngo twebweho natwe turi ubwoko bwatoranyijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, abantu Imana yahamagaye ikabakura mu mwijima. Ingingo zose twagiye twiga, ababanjije bose bagerageje kutwereka uburyo dukeneye kuva mu cyaha, tukagenda tugahagarara ahantu rwose dushobora gutsinda ku rugamba. Ariko kuri uru rugamba turiho, mu mutwe wacu hagomba kuzuramo Imana, kandi ibyo bintu bigomba gukorwa n'Imana ubwayo. Kubera iki? Ni uko itegeko ritanzwe n'Imana rigategeka Mose kugira ngo yambike abantu bo mu buturo bwera, abambike ingofero. Hepfo barakomeje batubwira ngo iki? Abalewi 8, 12 na 13: "Asuka ku mutwe wa Aroni amavuta yo gusiga, amusigira ku mweza." Uwo ni Mwuka Wera yatanzwe ku ba Aroni kugira ngo bere. "Mose azana bene Aroni, abambika amakanzu, abakenyeza imishumi, abambika n'ingofero, uko Uwiteka yategetse Mose." Kandi ibimwuzuye akaba ibyo twahawe twese, ni ubuntu bukurikira ubundi. Ni ibiki byari byuzuye muri Yesu? Hari ibintu byari byuzuye muri Yesu, kandi ibyo ni byo natwe twahawe. Birashaka ko byuzura muri twebwe. Biruzura hehe? Ntabwo ari mu nda. Ikibazo cy'inda kirakomeye cyane, ku buryo ushobora gusanga mu mitwe y'abantu huzuyemo ibiryo, ku buryo n'abantu bari kwica amategeko y'Imana kubera igifu. Ibimwuzuye ni ibiki? Ni amagambo dusoma muri Yohani igice cya mirongo 16. Ni ugushaka icyubahiro, nibyo bituzura, nibyo tugomba kuba twuzuye? Ni ugushaka amafaranga tukongera ahandi, konti zacu tukabona zimeze neza, nibyo bigomba kuba bitwuzuye? Ni amasambu agomba kuba yuzuye umutwe wacu? Ni amazu twubaka imwe twongeraho indi, tugashyiraho n'iyo gukodesha cyangwa se iyo kuzagurisha, bikaba byo byuzuye mu mitwe yacu? Hari ibintu bigomba kuba byuzuye mu mitwe yacu, ku buryo isi ubwayo ibishaka ibyo bintu ntibashe kubikura mu muntu w'Imana. Kandi uyu muntu utuzuye ibi bintu, muri uru rugamba ntabwo ashobora kuzatsinda. Ibintu biratangaje cyane kandi bimwuzuye. Nibyo twahaweho, ni ubuntu bukurikira ubundi. Mu magambo make, hari ibintu byuzuye Kirisito. Kirisito ni ibiki byari byuzuye muri we? Mbabarira wenda ugerageze ukurure Kirisito ari hano ku isi mu myaka 30. Nurangiza kukurura, urebe ibintu byari byuzuye muri Kirisito. Mbese muri Kirisito hari huzuyemo kugura isambu? Muri Kirisito hari huzuyemo gushaka? Muri Kirisito hari huzuyemo gushyira amafaranga kuri konti menshi? Muri Kirisito hari huzuyemo ibiki? Muri Kirisito hari huzuyemo kumenyekanisha Data wa twese. Imana ishimwe cyane. Mu magambo make, ndifuza kugira ngo ibintu bize kuzura mu, biraza gusoza mumenye ikintu kigomba kuzura mu mutwe wacu. Byanze bikunze, nuba amaso uraza kukibona, ikintu kigomba kuzura mu mutwe cyonyine gusa. Kandi uraba ugize umugisha cyane nuramuka ugisobanukiwe, uraba ugize umugisha ukomeye cyane. Hanyuma warangiza ukacyuzuzamo, kikajyamo. Kubera icyo abasirikare iyo bagiye ku rugamba bambara ingofero? Ngira ngo dufite isomo ryo hano ryo muri rwa mbere rwa Samweli, igice cya 17, umurongo wa 5, aho ijambo ry'Imana ritubwira ngo yari yambaye ingofero y'umuringa ku mutwe n'ikoti riboheshejwe iminyururu, kuremera kwaryo kwari shekeli z'umuringa 5000. Uwo ni Goliyati agiye kurwana na Dawidi. Ariko nimuza gukurikira amakuru neza, muraza gutangara uburyo abasirikare bo mu isi nyine bambara mu buryo bwose bushobora kugira ngo baze kurwana urugamba. Ariko muraza gutangazwa n'uko nimujya mu gitabo cy'Abakurambere n'Abahanuzi, mu cyiciro cya 63, bavuga kuri Goliyati na Dawidi, baravuze ngo nuko bagerageza kwambika Goliyati, bagerageza kwambika Dawidi, bamwambika ibintu by'imyenda biremereye atigeze amenyera. Yambara inkweto, bamuha ibintu by'amakote, bamuhereza ibintu by'ingofero, ibyo bintu biramubangamira. Arangije ibyo bintu abivanamo, agenda ahubwo muri we yuzuye ikintu ngiye kubabwira. Muzi ikintu cyari yuzuye mu mutwe wa Dawidi? Mu mutwe wa Dawidi hari huzuyemo ukuntu Imana yagiye ibana nawe aragira intama. Noneho igihe idubu ryazaga gufata intama, ukuntu ariceceraga, akarikubita, akarinesha. Ibyo bintu byaragiye byuzura umutwe wa Dawidi. Aravuga ati: "Nkurikije ubuyobozi bw'Imana, nkurikije ubufasha bwayo, nkurikije kunesha kwayo, ndatsinda uyu muntu," bititwaje amakote y'ibigaragara, bititwaje inkoni, bititwaje ibintu abantu bambara kuri uru rugamba rusanzwe. Nimba ari abantu bazi ko bazatsinda muri urugamba rusanzwe bitewe n'ibintu bigaragara, ndagira ngo mbabwire ko abo ngabo baba bubatse nabi. Dawidi yari yuzuye imbaraga z'Imana zamubanaga mu gihe cyatambutse. Hariya ajya ku rugamba, ibyo bintu abikuramo, yijyanira umuhumetso gusa n'amabuye. Imana idufashe cyane kugira ngo ibi bintu natwe abe byo bitwuzura. Kandi wenda nanaba n'ikindi kigereranyo ku muntu witwa Nowa. Nowa, igihe Imana yamuhamagaraga, ikamubwira umurongo wayo, ikamubwira igihe isi igiye kurangirira, nta kindi kintu Nowa yakoze. Inyandiko byanditswe byaratubwira ngo Nowa kwizera kwe kwahamyagwa n'imirimo ye. Ngo ikintu yakoze, yafashe ubutunzi bwe abushora mu kubaka inkuge. Nowa muri we haragiye huzamo ikintu bita inkuge. Inkuge iruzura ku buryo yagiye arayimenya ukuntu agomba kuyibaza, amenya ukuntu agomba gukurikirana ikintu n'ikindi. Mu mutwe we nicyo kintu cyabagamo, ku buryo yafataga amafaranga ye, ntagure inzu ngo ayongere ku yindi afite, ntagure isambu ngo nawe abuzukuru be bazabeho neza, nanjye kubika amafaranga kuri konti kugira ngo umuryango uzasigare uguwe neza. Ahubwo Nowa ikintu cyuzuye umutwe we ni ukuntu inkuge yabona ukuntu yayikiramo. Ni inkuge yo gukiriramo niyo yari yuzuye umutwe wa Nowa gusa, ku buryo ubutunzi bwe bwose yarabufasha bushobora kuri iyo nkuge. Ibyo bintu biratangaje cyane, kandi ko tugomba kuba tumeze uyu munsi. Hagomba kuba hari ibintu byuzuye umutwe wacu, kandi iriya nkuge kari agakiza ka Nowa. Nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Nowa yari yuzuye ibintu byitwa agakiza ke, ahantu agomba gukirira. Niwe yashyiraga ibitekerezo bye, niwe yazindukiraga. Umusumari yaraguraga akawuhonda, ngo kandi wose wagombaga guhamya ikintu gikomeye cyane mu batuye isi. Uyu munsi hagomba kuzura muri twebwe ikintu tuzi ko ari ingenzi kuruta ibindi bintu byo byose. Oya, kugeza ubwo icyo kintu ibindi byose bimera nk'aho biteshejwe agaciro ku bw'icyo kintu cyuzuye umutwe. Kandi nababwiye ngo ndifuza ko icyo kintu cyuzura muri twebwe. Reka dusome amagambo ari aha ngaha mu gitabo cyitwa Ubutumwa Bwatoranyijwe, umugabane wa mbere, kuri paji 325, igika cya mbere. Handitse amagambo atangaje avuga ngo: "Turashaka gusobanukirwa n'igihe turimo, turashaka gusobanukirwa n'igihe turimo. Ntidusobanukirwa na kimwe cya kabiri cyacyo, nta nubwo twacyumva kugeza mu cya kabiri. Umutima wanjye urankubita iyo ntekereje umwanzi duhanganye nawe, duhanganye uwo ari we, n'ukuntu tutiteguye neza kumurwanya. Inshuro nyinshi nagiye nereka ibigeragezo by'abana ba Isiraheli kugira ngo bigaragarize uko ubwoko bw'Imana buzaba bumeze mbere yo kugaruka kwa Kirisito, uko umwanzi yashatse uburyo bwose agenga intekerezo z'Abayuda, niko no muri iki gihe ashakisha gutuma intekerezo z'abagaragu b'Imana kugira ngo be gushobora gusobanukirwa n'ukuri gukomeye." Amagambo arakomeye cyane. Satani muri gahunda ye ashaka kugenga intekerezo, ashaka gufata umutwe wose, ashaka kuwurasa. Nguko niko ashaka kubikora natwe uyu munsi. Kugana Yesu, icyiciro cya karindwi, handitse amagambo avuga ngo: "Umutima wacu ufitwe nande? Ibitekerezo byacu bifitwe nande? Ese uwo dukunda kuganira ninde? Uwo dufitiye irari ni ubwuzu ninde? Nituba Abakirisito, ibitekerezo byacu bizamuhoraho, kandi niwe tuzarushaho gutekerezanya urukundo. Uko turi kose n'ibyo dutunze byose tuzabimwegurira. Turifuza rwose kugira ishusho ye no guhumeka umwuka we no kumushimisha ibyo dukora byose." Tugomba kuba twuzuye Yesu. Ibyo dukora byose, ibyo tuzagerageza byose, bizaba byo kugira ngo dushimishe Imana gusa, nta kindi. Mwakire agakiza kaba ingofero, nimwakire Yesu mu bugingo, mumwuzuze mu mutwe. Ibimwuzuye nibyo twahaweho, ni ubuntu bukurikira ubundi. None se n'icyo umwanzi akoresha kugira ngo yangize intekerezo? Inyandiko z'ibanze, paje 68, haranditswe: "Uwiteka yanyeretse ingorane ziterwa no kureka ubwenge bwacu bukuzurwamo ibitekerezo n'ibihangayikisha by'isi. Nabonye ko abantu bamwe bateshutse ku kuri kw'iki gihe ndetse no mu gukunda Bibiliya Yera, babitiwe no gusoma ibindi bitabo biteye amatsiko." Ubu za YouTube, ibintu abantu bajya aho kureba ni ibintu bibangiza mu mutwe, hanyuma ibintu barebaho bikuzura umutwe wabo. Mwumve rero, abandi buzamo no guhangayikishwa n'ibyo bazarya, nibyo byuzuye umutwe, ibyo bazanywa n'ibyo bazambara, nibyo byuzuye umutwe. Abandi babona ko Umukiza atazagaruka vuba. Igihe cyakomeje kugenda cyiyongera imyaka mike kurusha uko bari babyiteze. Ku bw'ibyo batekereza ko kizagenda cyiyongera indi myaka mike, maze ibyo bituma intekerezo zabo zigenda ziteshwa ukuri gukenewe iki gihe, zikarangamira isi. Muri ibyo bintu nabonyemo ingorane zikomeye cyane, kuko niba intekerezo zuzuwemo n'ibindi bintu, ukuri kugakingiranirwa inyuma, ikimenyetso cy'Imana nta mwanya na muto kiba gifite cyashyirwa mu ruhanga rwacu. Nabonye ko igihe cya Yesu cyo kubahera cyane kiri hafi kurangira, kandi ko igihe gisigaye ari kigufi cyane. Igihe dusigaranye dukwiriye kugikoresha twiga Bibiliya, kuko ariyo izaduca urubanza ku munsi wa nyuma." Reka mbabwire, bavandimwe banjye, ndagira ngo mbabwire ikintu gikomeye. Ubu buri muntu wese agomba kuzagaragaza ibintu n'ubundi byabaga muri we. Buri wese agomba kuzagaragaza uruhande yabagamo mu myaka yose yatambutse. Buri wese agomba kuzagaragaza ahantu umutima we wabaga. N'ubundi ijambo ry'Imana ryo riranatubwira ngo aho ubutunzi bw'umuntu buri, niho n'umutima we uzaba. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo, bavandimwe, iki ni igihe mu mitwe wacu hagomba kuvanwamo buri kintu cyose, cyane yuko n'isi nayo iri gukora ibishoboka byose ngo ituvaneho ibyo bintu dukunda cyane. Bityo kandi kenshi iyo bije bigasanga tubikunda cyane, birangira duhisemo uruhande isi iri kutwereka. Kandi murabona yuko n'ubundi nibyo bintu bigiye gusohora uyu mwanya turi kuvugana, ni nabyo biri gusohora uyu mwanya turi kuvugana. Umuntu yakubwira atumva rero nutemera ibi, ntabwo ibi uri bubibone. Niba mu mutwe wuzuyemo ibyo bintu, ntabwo uri bwige kwiringira Imana. Reka mbasomere isomo hano. Nimubumbure Bibiliya, ndashaka ko dusoma isomo ryo mu Bakorosayi. Mwumve impamvu tugomba kuzura iki kintu. Muraza gutangara impamvu aricyo kintu kigomba kuzura imitwe yacu cyane. Reka tujye mu Bakorosayi. Wenda muzasoma muhera ku murongo wa 14, mugende mumanuke mugeze ku murongo wa 23, ariko njye ngiye gusoma umurongo wa 14, ngende ngeze ku murongo wa 17. Mwumve iki kintu gihari. Haranditswe ngo: "Niwe waducunguje amaraso ye." Ngo turore kubabarirwa ibyaha byacu. Ni nawe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose, kuko muri we arimo byose byaremewe, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Niwe wabiremye byose, kandi rero kandi ni nawe byaremewe. Iri jambo rirakomeye cyane. Yesu baratubwiye ngo ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami, ibiri mu isi byose n'ibiri mu ijuru, byose ni ibya Yesu. None ikibazo tugomba kwibaza: nimba ibyo byose ari ibya Yesu, ubwo dukeneye ibyo bintu cyangwa dukeneye Yesu? Dukeneye iki ubwo ngubwo? Reka mbahe urugero. Imana ibahe umugisha. Nanjye kubaha urugero, ariko nkurikije ko mwabisubije mwese, biragaragara ko dukeneye Yesu gusa, kuko nitugira Yesu nibyo bizaba ari ibyacu. Mu gitabo cyitwa Abahirwa ni bande, baranditse baravuga ngo umuntu iyo amaze kubyarwa n'Imana, amaze guhinduka, ngo ntabwo aba akiri imfubyi. Icyo ni icya mbere. Ngo icya kabiri, nta bintu byo mu isi bitari, ibintu byo mu isi byose ngo ni ibye, ngo ibyo atabonye ngo nta mumaro biba bimufitiye. Niko handitse gutyo. Ubundi uba ushaka kugira ngo utware iyi kompiyuta turi gukoreraho, wakundana na nyirayo, kuko nyirayo mwamutse mubaye inshuti, n'iyo kompiyuta yayiguha. Ariko abantu benshi bashobora kuza agakunda iyi kompiyuta, akareka gukunda nyirayo. Uwo muntu yaba yibeshye cyane. Iri somo rirakomeye cyane, ku buryo ritubwiye ngo ibintu byose biri muri Kirisito, ibintu byose biri mu isi, yaba ibyo mu ijuru n'ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, ndetse n'ubwami bwose n'ubu mubona bwicara hasi bugafata ibyemezo biremereye, bwose mu maboko ya Kirisito. Niyo mpamvu nitugira Kirisito nta n'ikintu kizaduhungabanya. Nimwakire agakiza kabingufu, oya, muzagendana umunezero. Uzajya wumva bagutuka ku bwa Kirisito, umere nka Mose utumva. Gutukwa bamura Kirisito buruta ubutunzi bwose Abanyegiputa babitse. Uba ufite ubutunzi kubera yuko wuzuye Imana, wuzuye ubumana. Reka dukomeze. Ibintu biratangaje cyane. Dufite Imana ikomeye, ifite agakiza, itanga agakiza. Ibi bintu nabyo ni igitangaza. Reka dusome amagambo ari muri Petero wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 13 kugeza ku murongo wa 20, tugeza ku murongo wa 18. Mwumve aya magambo ahari: "Nuko mukenyere mu mitima yanyu." Ubwo tugomba gukenyera, iryo ryo ni ijambo ryagarutsweho cyane. "Mwirinde ibisindisha." Iri jambo rivuga ngo mwirinde ibisindisha, mukuremo inzoga zisanzwe gusa, ahubwo n'amaganya n'ibintu byo hano muri iyi si, n'ibintu umuntu atagezeho, n'ibintu uyu muntu yifuzaga kugera ariko akabona bigize inkomyi kubera ibintu biriho uyu munsi, amashuri agiye guhagarara, ibintu runaka ubona bitari kugerwaho, abantu nabyo bari kubisinda. Mwirinde ibisindisha, mwiringire rwose Imana y'ubuntu muzazanirwa ubwo Yesu Kirisito azahishurwa. Amen. Mbega ikintu kigomba kuzwa mu mitwe yacu ni ikintu cyo kuzabona Kirisito nahishurwa igihe azaba agarutse. Ni ikintu kigomba kuzura mu mitwe yacu. "Mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye intare mwagiraga kera mukiri injiji, ahubwo nk'uko wabahamagaye ari uwera, aba ariko namwe mubabera mu ngeso zanyu zose, kuko byanditswe ngo muzababera nk'uko ndi uwera. Kandi ubwo uwo mwambaza mu mwita so, aruciye umuntu wese urubanza rukuri ibyo yakoze, ntarobanure ku butoni, mumare iminsi y'ubusuhuke bwanyu mutinya, kuko muzi yuko ibyo mwacungujwe ngo muve mu ngeso zanyu zitagira umumaro mwatojwe na ba sokuruza banyu, atari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu." Mbese bavandimwe, uyu murongo uraremereye. Ibyo twacungujwe ngo tuve mu ngeso zacu bingana gute? Baratubwiye ngo ntabwo ari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu. Mu magambo make, umuntu ufite izahabu n'ifeza uyu munsi niwe muntu ufite ijambo, sibyo? Niwe muntu ukomeye. Umuntu ufite izahabu niwe muntu ukomeye, umuntu ufite ifeza niwe muntu ukomeye, niwe muntu abantu bose bubabarira. Ijambo avuze riba ari ijambo. Ariko ngo ibintu twacungujwe byo biruta izahabu, bikaruta n'ifeza. Bityo rero ubwo umuntu ufite ibyo bintu biruta izahabu n'ifeza niwe muntu w'igiciro gikomeye cyane. Nibyo bifite ijambo ry'Imana tuvuga ngo nimwambare Umwami Yesu. Reka mbabwire, ibyo nababwiye ngo nibyo bigomba kuzura umutwe wacu, uburyo amashuri ahagaze kubera yuko. Kumvira Imana byanze, bidakunze, cyangwa abantu badashaka kumvira Imana, wakumva ibyo ngibyo byoroheje cyane. Igihe amafaranga yawe wayabura, ukumva ko ibyo bintu byoroheje cyane. Ibintu byose utunze ukaba wabibura, ukumva ko ibyo bintu byoroheje cyane. Kubera iki? Ni uko aribyo twacungujwe, kandi ibyo byatanzwe na Kirisito, ngo ibyo bintu biruta ifeza, bikaruta n'izahabu. Ubanza ubyumve kuri uwo murongo, ariko ubanza unasuzume mu mutwe wawe: ni ibiki bijya mbere cyane muri wowe kurusha, ni ibiki bijya mbere cyane ku buryo wumva ibyo bintu byagiye mbere bikaba byakubuza ku Mwami Yesu ahabwa icyubahiro mu mibereho yawe? Ibyo bintu ugomba kubitekereza, wabishyira ku munzani, wasanga bisimbura Kirisito, wasanga ubura umwanya wo gusabana n'Imana, wasanga ubura umwanya wo kwiga Ibyanditswe Byera, wasanga ibintu byo mu isi abantu bagukangisha, ukaba wavuga utumva rero ibi bintu Umwami Yesu arabiruta byose, kuko baratubwiye ngo aruta ifeza, aruta n'izahabu. Amagambo aratangaje cyane. Petero yanditse amagambo atangaje kandi atangaje rwose. Bwana Yesu, ni amagambo ari mu cyigisho cya mbere kibanza mu kugana Yesu, kuko bidahuza page, nta page nigeze nshyira, ariko ni kugana Yesu mu gice cya mbere. Haranditswe ngo Yesu niwe cyunga Imana yanyujijemo urukundo rwayo ruhebuje ngo rusuke ku bantu mu isi bari bararohamye mu isaho y'ibyaha, kuko muri Kirisito ariho Imana yiyungiye n'abari mu isi, ntiyaba icyo yabaha ibicumuro byabo. Imana yababaranye n'umwana wayo ku mubabaro w'Igetsemani no mu rupfu rw'inyabuhanga, kuko Imana yatanze igiciro gihebuje cy'agakiza kacu. Nta wundi wari kubasha kuducungura rwose keretse Umwana w'Imana gusa, kuko nta wundi wajyaga kutumenyesha Data wa twese keretse uwari mu gituza cye. Uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikijyepfo bw'urukundo rw'Imana, nta wundi wabashaga kubumenyesha abandi keretse uwari ubuzi. Nta kintu cyakwerekana uko Data wa twese yakunze abari bazimiye keretse igitambo gihebuje cya Kirisito cyatambiwe abantu baguye. Mbese ngo muri kumva Kirisito? Reka asubiremo aya magambo: Imana yababaranye n'umwana we mu mubabaro w'Igetsemani no mu rupfu rw'inyabihanga. Imana ubwayo yabaranye na Kirisito mu rupfu rw'inyabihanga. Kugira ngo mwumve uburemere bw'ikintu kigomba kuzuza mu mitwe yacu, ni Kirisito, Kirisito utumenyesha Data wa twese. Tugomba kuzura Kirisito, mu kuzura Kirisito tugasobanukirwa Data wa twese. Koko Imana yatanze igiciro gihebuje cy'agakiza kacu, ubwo ni Kirisito. Nta wundi wari kubasha kuducungura rwose, ntabwo byajyaga kubaho. Kuba tuzajya mu ijuru ni ukubera Kirisito, kuba turiho ni ukubera Kirisito, iyo turiye ni ukubera Kirisito. Niyo mpamvu Kirisito agomba kuba uwa mbere akaba n'uwa nyuma kuri wowe. Uburyo umuntu agukangisha imari runaka, umubwira uti: "Ariko Kirisito arahari." Keretse Umwana w'Imana gusa, kuri we nta wundi wajyaga kutumenyesha Data wa twese keretse uwari mu gituza cye. Uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikijyepfo bw'urukundo rw'Imana, nta wundi wabasha kubumenyesha abandi keretse uwari ubuzi. Nta kintu cyakwerekana uko Data wa twese yakunze abari bazimiye keretse igitambo gihebuje cya Kirisito cyatambiwe abantu baguye. Mwumve aya magambo arakurikiye, bavandimwe banjye. Mbega gusohora mu gihe nk'iki ngiki! Tugiye gusoma isomo ryo muri Yeremiya, igice cya 17, umurongo wa 5 kugeza ku murongo wa 8, ariko dusohoye mu gihe tugomba kuzura agakiza kacu kabonerwa muri Yesu, kandi iyo tubonye Yesu tubona na Data wa twese. Hagomba kuzura muri twebwe Kirisito na Data wa twese. Ibintu bakoze ngo birusha ibintu byo mu isi byose agaciro, kandi ngo nta kintu kimwe cyari kutumenyesha Data wa twese uretse Kirisito, ngo kandi ibimwuzuye nibyo twahaweho twese, ni ubuntu bukurikira ubundi. Kandi Yesu niwe utubwira ngo mwakire agakiza kaba ingofero. Nitumara kukakira kahinduka ingofero, kararinda umutwe wacu. Umutwe wacu aza kuzuramo Kirisito, umwanzi najya kuturasa asanga huzuyemo Imana. Se umuntu wuzuye Imana, ubwo niki cyamushobora? Saduraka, Meshaki na Abedenego bari buzuye Imana. Amategeko y'Imana yaranditswe mu mitima yabo. Biratangaje cyane cyane, ariko iri somo ryo muri Yeremiya riratangaje naryo. Mbese rimeze gute? Reka tugisome. Yeremiya, igice cya 14, umurongo wa 5 kugeza ku murongo wa 8, haranditswe ngo: Uku ni ko Uwiteka avuga ati, ni Uwiteka ubivuga: "Havumwe umuntu wiringira undi muntu, akishima amaboko ye, mu mutima we akimura Uwiteka. Azaba ameze nk'inkokora mu butayu, kandi icyiza ni cyiza ntazakibona, ahubwo azatura ku gasi ko mu butayu, mu gihugu cy'ubukuna kidatuwemo, kubera ko yiringiye abantu, aragihinduka inkokore, amera nk'umuntu uri mu butayu, nk'umuntu w'intabwa, kuko atazi kwiringira Uwiteka." Ntabwo yigeze ashaka kumenya Imana. Erega dufite isomo rivuga ngo ubu ni bwo bugingo buhoraho, kuba kumenya kareba Imana y'ukuri, bakamenya n'uwo watumye. Ngibyo ibintu ugomba kuzura muri twebwe. Uku ni ko Uwiteka avuga ati: "Havumwe umuntu wiringira undi muntu, akishima amaboko ye, mu mutima we akimura Uwiteka. Azaba ameze nk'inkokora mu butayu, kandi icyiza ni cyiza ntazakibona, ahubwo azatura ku gasi ko mu butayu, mu gihugu cy'ubukuna kidatuwemo. Hahirwa umuntu wizera Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro, kuko azahwana n'igiti cyatewe hafi y'amazi, gishora imizi mu mugezi, ntikizatinya amapfa nacana, ahubwo ikibabi cyacyo kizahorana itoto, ntikizita ku mwaka wacanyemo amapfa, kandi kizareka kwera imbuto zacyo n'ubwo umwaka wacanyemo amapfa." N'ibibazo nibiza, kubera ko isi n'ibyuzuye ari iby'Uwiteka, kandi ko twabonye ko ibyuzuye ibiri mu isi, yaba ibigaragara n'ibitagaragara, ibiboneka n'ibitaboneka, ibiriho byose, iyi ngoma zo mu isi zose, byose biri muri Kirisito. Igihe tuzaba dufite Kirisito, icyo gihe tuzagumya kuba dufite, turi igiti gitoshye cyuzuye. Intambara ikomeye, kamwumva aya magambo agiye kubasohora mu ntambara ikomeye, aratangaje cyane. Intambara ikomeye, hari ibintu bigomba kuzageragezwa. Reka mubyumve. Intambara ikomeye, kuri paje 433 handitse amagambo avuga ngo: "Ubwo Satani ashinja abantu b'Imana kubera ibyaha byabo, kuko arabizi ko baba yarabacumuje, yaraducumuje, ibyo ni ukuri. Ariko Imana ishimwe cyane, mu byigisho byose turi kwiga, turi kubona ko Imana yacu ibabarira gukiranirwa ndetse n'ibicumuro n'ibyaha. Yatanze umwana wayo, ashesha amaraso, ashoboye kutwezaho rwose. Ariko aya magambo aratubwiye ngo: ubwo Satani ashinja abantu b'Imana kubera ibyaha byabo, Uhoraho amwemera kubagerageza uko ashoboye kose." Aya magambo ntatangaje? Ibaza kugeragezwa, Satani, Imana ikavuga ngo umugerageze uko ushoboye kose. Ibintu bigeragezwa muzi ibyo ari byo: ibyiringiro byabo, kwizera kwabo no gushikama mu Mana kwabo bizageragezwa bikomeye. Muvandimwe wanjye, kugira ngo uzabashe gutsinda mu rugamba ruheruka, ukeneye kuba wuzuye Imana, ukeneye kuba uzi Kirisito, ukeneye kuba uyisobanukiwe, ukeneye kuba ufite agakiza ukomora ku Mana yonyine, kubera ko ibyo bintu bizageragezwa. Gushikama mu Mana kwacu, ibyiringiro byacu no kwizera Imana kwacu, byose bizageragezwa. Intambara ikomeye, kuri paje 417 handitse amagambo avuga ngo: "Abakomeza amategeko y'Imana bose bazarwanywa kandi babakobe. Bazashobora gushikama amasezerano y'Imana? Kugira ngo bazabashe kwihangana ibigeragezo bibategereje, bakwiriye gusobanukirwa n'ubushake bw'Imana nk'uko buri mu ijambo ryayo. Bazashobora kwihesha icyubahiro kuko bamenye ukuri kw'imico yayo, ubutegetsi bwayo n'imigambi yayo, kandi baba ari ibyo gusa bagenderamo." Ibyo bintu bagomba kuzuza mu mitwe yabo biratangaje cyane. Ibyo ni byo bintu bigomba kuba abantu b'Imana bazi. Aya magambo aratangaje. Bashobora kuzashikama amasezerano y'Imana kugira ngo bazabashe kwihangana ibigeragezo bategereje. Mbese dutegerejwe n'ibigeragezo bikomeye. Kugira ngo bazabashe kwihangana ibigeragezo bategereje, bakwiye gusobanukirwa n'ubushake bw'Imana nk'uko buri mu ijambo ryayo. Bazashobora kwihesha icyubahiro kuko bamenye ukuri kw'imico yayo, ubutegetsi bwayo n'imigambi yayo, kandi baba ari byo gusa bagenderaho. Nta n'umwe uzahagarara ashikamye mu gishuko giheruka, keretse gusa bashikamishije intekerezo zabo mu kuri kw'ijambo ryayo. Bagomba kuba mu mutwe wuzuye Imana. Keretse bashikamishije intekerezo zabo mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Kandi iyo umuntu amenya ijambo ry'Imana, aba amenye n'uwaryandikishije. Ngibyo ibintu bigomba kuza mu mitwe yabo. Umuntu wese azagirwa n'ikibazo ngo: mbese nzumvira Imana kuruta abantu? Muzi ko iki kibazo cy'ubu cyatangiye kwinjira mu matwi y'isi. Basuzugura Imana. Rero iri jambo riravuze ngo: keretse gusa bashikamije intekerezo zabo mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Umuntu wese azagirwaho n'ikibazo ngo: mbese nzumvira Imana kuruta abantu? Iki ni cyo gihe cyacu cyo gufata icyemezo giheruka. Mbese ibirenge byacu bihagaze ku rutare rw'ijambo ry'Imana ridahinduka? Mbese ubu twiteguye kuzahagarara dushikamye ngo duhamye amategeko y'Imana no kwizera Yesu? Mbese amategeko y'Imana arakuzuye? Kwizera Yesu birakuzuye? Ibyahishuwe igice cya 14, umurongo wa 9 kugeza umurongo wa 13, hatubwira amagambo akomeye cyane ko muri iki gihe giheruka ari igihe cyo kuramya. Ariko ndishakira umurongo wa 12, kuko ari umurongo ukomeye cyane utureba, kuko abantu batazaramya nawe bafitiye umurongo wa 12 n'uwa 13 gusa mu gitabo cy'Ibyahishuwe, igice cya 14, umurongo wa 12 n'uwa 13. Haranditswe ngo, mwumve aya magambo: "Aho niho kwihangana kw'abera kuri." Hari abera, ni abahe? Bitondera amategeko y'Imana, bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Kwizera nk'ukwa Yesu ni ukuhe? Kwizera nk'ukwa Yesu ni ukunesha icyaha, kandi nta muntu wanesha icyaha adafite Yesu. Ubwo tugomba kuzura Yesu. Numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira ati: "Andika uti: Uhereye none hahirwa abapfapfira mu Mwami wacu." Umwuka naravuga ati: "Ye, ngo baruhuke imihati yabo, kuko imirimo yabo ijyanye nayo ibakurikiye." Ubu uyu muntu wuzuye Imana gutya, haranditse ngo: "Ntutinye, ndi kumwe nawe, nzazana urubyaro rwawe rukuri iburasirazuba, nzarukoranya rukuri iburengerazuba, nzabwira ikasikazi mbareke, n'ikusi mbabwire ntiwibimana. Nzabwira abahungu banjye bava kure n'abakobwa banjye bava ku mpera y'isi. Nzanira umuntu wese witira izina ryanjye, uwo naremeye kumpesha icyubahiro. Ni njye wamuremye, ni njye wamubumbye." Imana iratangaje cyane. Imana yaturemye, ariko irashaka no kutubumba. "Mwebwe n'umugaragu wanjye natoranije, muri abagabo bo guhamya ibyanjye, niko Uwiteka avuga, kugira ngo mumenye, munyizere, munyitegereze ko ari jye. Nta Mana yambanjirije kubaho, kandi ntayizamperuka. Njyewe ubwanjye ni njyewe Uwiteka." Amen. Mva ngibyo ibintu bigomba kutwuzura. Uburyo isi ivuga, abakomeye bo mu isi bakavuga, tukamenya ko ingoma zose zo mu isi ziri mu maboko ya Kirisito, ko ari ufite ijambo rya nyuma. "Njyewe ubwanjye ni njye Uwiteka, kandi nta wundi mukiza utari njye. Ni njye wabwije iby'agakiza, kandi ndakiza, ndabigaragaza, kandi muri mwe nta yindi mana yahabaye. Nicyo gituma muri abagabo bo kumpamya ko ari jye Mana." Mbese ubu dushobora gutinya kuzahamya imbere y'isi dufitiye Imana tuyizi? Niko Uwiteka avuga. "Kandi koko uhereye umucyo wabereyeho ndiwe, ntawabasha kutesha ukuboko kwanjye. Ubwo nzakora umurimo, ninde uzawuba mu nkokora?" Babaza ikibazo: ni Satani wakoma mu nkokora umurimo w'Imana? Ubu Imana igiye gukora umurimo, ariko bwa mbere ishaka kubanza kuwukora mu mutwe wawe. Igomba kuvanamo ibintu byose, amaburo afunze mu isi, amaburo afunze ku butunzi, amaburo afunze ku cyubahiro, amaburo afunze mu bintu runaka, amaburo afunze ku bintu abantu bihambiriyeho. Byose bigomba gufunguka, Imana igakora umurimo, kandi ashaka kuwukora mu mutima wawe, mu mutwe hakuzuramo Imana. Imana igomba kuzura muri twebwe. Imana igomba kuduha imbaraga zo kumenya yuko iri hejuru y'ibintu byose, ku buryo yaba kubaho kwacu, yaba dupfuye cyangwa duhumeka, ni mu Mana. Paul niko yavuze. Biratangaje cyane. Paul yari azi Imana, yari asigaye avuga ngo: "Ndiho, nyamara si uriho, ahubwo ni Kirisitu uriho muri njye." Ati: "Ibyo nkora byose nyiri muri ubu mubiri bikoreshwa no kwizera Umwana w'Imana wankunze akanyitangira." Ntabwo ikibazo yabaga afite cyari inzara. Yaravuze ngo: "Nize kunyurwa n'ibyo mfite, yaba gukena, yaba gusonza, yaba guhaga, ndetse no kugira ibisagutse." Ati: "Uko ndi kose nshobozwa byose na Kirisitu imbaraga." Reka mbabwire, Pawulo yari yuzuye Imana, yari yuzuye ikintu bita agakiza, yari azi aho agakiza ke kaba. Icyama tukahamenya, aho hantu tukaba ariho tumera nk'aho tubundarara. Kubundarara, muri kumva Ikinyarwanda cyitwa kubundarara? Biratangaje cyane, bavandimwe. Kubundarara, reka mbabwire ikintu bita kubundarara. Ngiye kukivuga mu bundi buryo kugira ngo mucyumve. Ahantu hari amafaranga bagira ikintu bita umutamenwa, sibyo? Noneho umutamenwa babikamo amafaranga, bagafunga. Burya ntabwo wapfa kuwumena, kandi uwo mutamenwa uba uri mu cyumba, icyumba nicyo gifunze, kandi icyo cyumba nacyo kiba gifite hanze urundi rugi rukinze, ku buryo nyine n'aya mafaranga aracyarinzwe mu buryo bukomeye kuyabundararaho, kandi hanze haba hari imbunda n'abasirikare barinze ayo mafaranga. Muri kumva aho hantu ukuntu hari agaciro gakomeye cyane? Kandi twabonye ko ibitwuzuye, twabonye ko Kirisitu umwami wacu, twabonye ko ibyo twacungujwe ni ibintu birenze ifeza, ni ibintu birenze amafaranga. Abantu bazatsinda muri iyi ntambara iheruka ni abantu babundaraye ku kintu cy'agaciro kenshi, bakagikomeraho, bakamenya ko isi itagomba kukibambura uko byagenda kose. Satani nawe agashaka kukibambura, bakamuhakana bati: "Iki cyo ntabwo wakivanamo, ni ikintu cyuzuye mu muntu." Ubwo kugira ngo kivemo ni ukumuca umutwe, kandi nabwo ntikivamo, kigumamo mpaka Imana ihamagaye. Bavandimwe banjye, Imana iratangaje cyane, kandi hejuru y'ibintu byose. Niyo ifite ijambo rya nyuma, niyo ituma duhumeka. N'ubu twaramutse amatema akabaho, ntabwo ari ukubera urukundo Satani akunda amateraniro, nta n'ubwo yageze ayakunda. Ahubwo Imana ubwayo niyo yahagarikiye amateraniro, kandi kugira ngo agakiza kacu kabashe kuza mu mitwe yacu. Reka nihute cyane rero, reka nihute. Handitswe ngo iki hano? Agakiza kacu. Tugiye gusoma amagambo ari mu Kuva igice cya 15, umurongo wa 2 kugeza ku murongo wa 3. Handitswe amagambo avuga ngo: "Uwiteka n'imbaraga zanjye, ni indirimbo yanjye, ampindukiye agakiza. Uwo niwe Mana yanjye, nanjye ndayihimbaza, niyo Mana ya data, nanjye ndayishyira hejuru. Uwiteka ni intwari mu ntambara, Uwiteka niryo zina rye." Mbese abantu bari buzuye Imana, bari bayizi, bari bayikunze, bari bomatanye nayo? Yego rwose. Gutegeka kwa kabiri, iyo abantu baretse Imana, baba baretse agakiza kandi baba bataka ikintu cy'ingenzi. Mwumve Gutegeka kwa kabiri igice cya 62, umurongo wa 15 kugeza ku murongo wa 20. Haranditswe ngo: "Maze Yeshuruni arabyibuha, atera umugeri, arabyibushye, arahonjotse, ararembekereye, maze reka Imana yamuremye, asuzugura igitare cy'agakiza ke. Bamuteye gufuhira imana z'abanyamahanga, bamurakarishije ibizira, batambiye abadayimoni batari Imana nyakuri, batambiye imana batigeze kumenya, imana nshya z'inzaduka, izo ba sokuruza banyu batatinyaga. Igitare wavutseho, igitare wavutseho, ntukibuke, wibagiwe Imana yakubyaye. Uwiteka yarabibonye, bimwangisha urunuka, abahungu be n'abakobwa be baramurakaje. Aravuga ati: 'Nzabima amaso, nzareba iherezo ryabo uko rizamera, kuko araba igihe kigwamye cyane, ari abana batarimo umurava.'" Iyo abantu baretse Imana, baba baretse agakiza. Kugana Yesu, icyigisho cya kabiri, handitse amagambo akurikiye: abantu baretse Imana baba baretse agakiza. Iyo abantu bahindukiye ibindi bintu, yaba ibyo muri ubu buzima, bikaba aribyo batwara umutima kugeza ubwo mu mutwe wabo huzuramo ibintu byo mu isi, baba bataye ikintu cy'ingenzi. Gana Yesu, icyiciro cya kabiri, niho muzashaka amagambo. Aravuga ngo: "Pawulo yifuzaga cyane kubonera no gukiranuka, akananirwa kubyishyikiriza. Niko gutera hejuru arataka ati: 'Mbonye ishyano! Ninde wankiza umurune rupfu?' Igisubizo kimwe ni iki ngo: 'Nguyu Umwana w'Intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi.'" Yesu niwe nzira y'agakiza. Umwuka w'Imana yabishurishije mu buryo yabishushanije mu buryo bwinshi kugira ngo yumvishe neza abifuza gukizwa umutwaro w'ibyaha. Ay'Imana niyo Imana y'agakiza kanjye, ururimi rwanjye ruzaririmba cyane gukiranuka kwawe. Imana niyo gakiza ka Dawidi, kuko nta muntu uhakana Imana uzaza imbere yayo. Yobu nawe yahamije agakiza ke, ko umuntu agomba kwemera Imana kandi ikaba yuzura mu mutwe we. Yari azi ko mu Mana ariho haboneka ibyiza biruta ibyo mu isi byose, niyo dushobora kuvanaho agakiza. Kandi ijambo ry'Imana riratubwira ngo: "Uza aho ndi sinzamwirukana na hato." Kandi igihe Dawidi yasengaga, umuhungu wa Abusalomu amurwanya, yaravuze ati: "Benshi baravuga bati: 'Nta gakiza afite mu Mana.'" Niko abantu bavuga kuri Dawidi ngo nta gakiza afite mu Mana. Ariko umurongo wa 9 yavuze ngo: "Agakiza kabonerwa mu Witeka, umugisha atanga ube ku bantu be." Dawidi yarambije ati: "We ndabizi, agakiza kava mu Witeka. Nubwo muri ngo nta gakiza mfite, ndabizi aho kava." Yari azi aho ashobora kukabonera, kandi ibyo nibyo byari ibyiringiro bye gusa, ko tugahererwa ubuntu. Kandi ijambo ry'Imana naryo ryatubwiye ngo mwakire agakiza. Umva icyo Dawidi rero yavuze muri Zaburi ya 18, umurongo wa 3: "Witeka ni igitare cyanjye, ni igihome cyanjye kinkingira, umukiza wanjye, ni Imana yanjye n'umukiza, ni Imana yanjye n'urutare rwanjye rukomeye, niwe nzahungiraho, ni ingabo inkingira, ni ihembe ry'agakiza kanjye, ni igihome cyanjye kirekire. Nzajya nambaza Uwiteka, akwiye gushimwa, nibwo nzakizwa abanzi banjye." Ese Dawidi yari azi Imana? Agakiza k'Imana ahantu kari kaba kubashywe. Yohana igice cya 17, umurongo wa 3, ijambo ry'Imana ritubwira ngo: "Ubu nibwo bugingo buhoraho, ko bakumenya, bakamenya n'uwatumye, ariwe Yesu Kirisito." Tugomba kuzura Kirisito, kandi Kirisito tumubonye tumenya Data wa twese. Mbese agakiza kacu gafite kangana iki? Twabibonye, karakomeye cyane, kandi cyane, kandi cyane rwose. Twabonye ko karuta ifeza n'izahabu. Yesaya 40, dusome aya magambo. Yesaya 40, mubumbure Bibiliya dusome aya magambo. Yesaya 40, mubumbure Bibiliya, ariko amagambo yo nanayashyize hano, reka tuyasome. Yesaya 40, handitse ngo uburyo Imana ikomeye. Mukurikire amagambo. Ninde wigeze kugira amazi y'inyanja ku rushyi? Ndagira ngo ariko muyumve cyane mu buryo bukomeye, kuko arakomeye cyane. Ninde wigeze kugira amazi y'inyanja ku rushyi? Mbabaze ikibazo: mu bakomeye bo mu isi bafite ijambo tujya twubaha tukabatinya kugeza ubwo dusuzugura Imana, ninde muntu washobora kugera litiro z'inyanja? Hari umuntu uharira? Ninde wari, oya, nimumbwire umuntu washobora kugera litiro z'inyanja byibuze, akatugerageza akavuga ngo hari umuntu ukomeye ku isi wabaze amazi y'inyanja, arangiza avuga ngo afite litiro zingana gutya. Nini nigeze mumwumva? Biratangaje cyane. Ariko iri jambo riratubwiye ngo iki? Ninde wigeze kugira amazi y'inyanja ku rushyi, akageresha ijuru intambwe z'intoki? Turi ku murongo wa 12, Yesaya 40. Akabona indengo yajyamo umukungugu wo mu isi. Mwumve ibyo bintu. Ninde wigeze kugira amazi y'inyanja ku rushyi, akageresha ijuru intambwe z'intoki, akabona indengo yajyamo umukungugu wo mu isi, agashyira imisozi mu gipimo, n'udusozi akatugera mu minzani? Nimumbwire umuntu wo ku isi ufite uburyo yapimamo umusozi ku buryo yamenya agaciro n'uburemere bwawo. Mbese Uwiteka arabizi? Mbese Uwiteka azi amazi uko angana? Mbese Uwiteka yagera intambwe z'intoki ijuru? Ninde wigeze kugenzura umwuka w'Uwiteka, akamuhugura nk'umugira inama? Ninde yigeze kugisha inama, kandi ninde wigeze kumwigisha, akamwereka uburyo bwo guca imanza zitabera, akamwigisha ubwenge, akamuha uburyo bwo kwitegereza? Dore amahanga ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi, agereranywa n'umukungugu ufashe ku minzani. Dore aterura nk'uterura akantu gato cyane. I Lebanoni ntihaba inkwi zo gucana zihagije, kandi inyamaswa zaho ntizashyika kuba igitambo cyoswa. Aya magambo aratangaje cyane. Reka mbabwire, Imana yacu dukeneye kuyimenya. Irakomeye ku buryo uvuga ngo amahanga yose ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi, nta nubwo yagaragara. Waba ufashe igitonyanga ugashyira mu kibindi, ntabwo cyagaragara. Oya, ngo Imana igera ijuru ikoresheje intambwe intoki gutya gusa. Kandi si ibyo gusa, bavuze ngo igera imisozi. Ngo ninde wigeze kugera imisozi? Uwiteka azi uburemere bw'imisozi ukuntu bungana. Ngaho umuntu ukomeye wo ku isi, nimba ashaka kugira ngo tumwubahe kurusha Uwiteka, nimba abantu bo mu isi bashaka kugira ngo tubumvire kurusha uko twumvira Imana yacu, nabanze bafate umusozi nka Kilimanjaro. Ni umusozi nzi ko abantu benshi bazi mu mateka y'uko ari muremure cyane. Atubwire ibiro ufite, noneho tuzabone tumwemere tuti ni wowe tugiye kuyoboka. Imana yacu niyo tugomba kuyoboka. Kandi ibyo Imana niyo kutubwira ngo nimuze mbahe agakiza, nimuze mbuzuze, ni isi niba yuzuye iroroheje cyane. Ibyo ngibyo bibonerwa muri njye gusa. Amagambo aratangaje. Umurongo wa 15, wa 17: Mu maso y'amahanga yose ni nk'ubusa, kuri we abarwa nk'ubusa, ndetse ari hanyuma y'ubusa. 21: Mbese ntimwamenye, ntimuranyumva? Ntacyo mwabwiwe uhereye mbere na mbere, uhereye igihe isi yaremewe ukageza uhereye igihe isi yaremewe, ntacyo mwasobanukiwe? Iyo nayo yicaye hejuru ku rusengero rw'ijuru, abaturage bo mu isi bameze nk'ubuzukira. Nibumba ijuru nk'inyegamo, ikabamba nk'ihema ryo kubamo. Ibikomangoma ikabihindura ubusa, n'abacamanza bo mu isi ikabahindura ibitagira umumaro. Ni ukuri, niyo bagiterwa, ni koko niyo bakibibwa, kandi igiti cyabo niyo gishora imizi mu butaka, maze Imana ibahuhaho bakaraba, umuyaga wa serwakira ukabahuhaho, ukabayora nk'ibishingwe. Nuko rero mwangiranye nande twahwana? Ni kuwera baza. Nimwubure amaso yanyu murebe hejuru. Ninde yaremye biriya, agashora ingabo zabyo mu mitwe zose, akazihamagara mu mazina? Kuko afite imbaraga nyinshi, akagira amaboko n'ububasha, nicyo gituma nta na kimwe kizimira. Uwiteka arakomeye cyane. Oya, ngo abaturage bo mu isi bameze nk'ubuzukiro. Hari ubwo n'abantu bakomeye mu isi bamwe twahoze tuvugaho, ba Trump n'abandi bose, abaperezida bakomeye bo mu isi, ariko ubwo nabo n'ubuzukira. Icyo gusa, ikintu kimwe nabonye hari igihe ubuzukira haba harimo nk'akazukira kanini, ariko nako kaba ari akazukira. Ibyo bintu byo nabibonye. Hari ukuntu ubona utuzukira cyangwa ishishi, ukareba ukanareba urushishi rwose rugaragara ko ari runini, ariko nako still ni agashishi. Ariko se mu by'ukuri nimba abantu ari uku tumeze, abo ndi kuvuga nanjye niko meze. Bavandimwe banjye, iyi Mana yacu niyo igomba kwererezwa yonyine, kandi niyo igomba guhabwa icyubahiro yonyine, niyo igomba gushyirwa hejuru yonyine, niyo igomba gutinda mu bwenge bwacu yonyine, niyo idutunga, niyo idutungisha, niyo iduha umwuka wo guhumeka. Ariko mwumve Yakobo ikintu abwirwa. Ubwoko bw'Imana, mwumve ikintu bubwirwa. Yewe Yakobo, Isiraheli, nicyo gituma wiganyira ukavuga uti: "Uwiteka ntareba inzira zanjye, kandi ibyanjye Imana yanjye irabyirengagiza." Mbese ugira ngo Imana yirengagiza ibyawe? Oya rwose, ahubwo kenshi wowe uyitera umugongo. Haranditswe ngo: "Ese ntiwari wamenya? Nturabyumva?" Mbese uyu munsi ntabyo wumvishije? Mbese uyu munsi ntabyo wumvishije? Mbese uyu munsi nta kintu umenye? Mbese uyu munsi mutwe nawe nta kintu washyiramo ukamenya yuko isi yuzuye ari iby'Uwiteka, kandi n'isi n'abayirimo? Mbese ntabwo wamenya ko umwuka wawe uhumeka uri mu maboko y'Imana? Mbese ntabwo uramenya ko Data wa twese yaduhaye Kirisito kugira ngo aducungure, atuvane mu kaga k'umwijima wa Satani, atuvane mu byaha? Uwiteka arabaza ngo: "Mbese nturabyumva? Mbese nturabimenya?" Imana ihoraho, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi, ntirambirwa, ntiruha, ubwenge bwawe ntiburondoreka. Niyo intege abarambiwe, kandi utibashije mwongeramo imbaraga. Abasore b'imigenda bazacogora baruhe, n'abasore bazagwa rwose, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bagurukisha amababa y'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyane. Imana yacu iratangaje. Umutima wanjye uturize Imana yonyine, niyo gakiza kanjye gaturukaho. Dawidi yari ayizi. Zaburi 62, mirongo 8 n'uwa 9. Imana niyo irimo agakiza kanjye n'icyubahiro cyanjye, igitebe cy'imbaraga zanjye n'ubuhungiro bwanjye buri mu Mana. Se Dawidi ubu yari yuzuye Imana? Mw'abantu mwe, mujye muyiringira. Ibyo imitima yanyu mubisuka imbere yayo. Imana niyo buhungiro bwacu. Mbese ubwo ntabwo ari amen? Zaburi 90, umurongo wa 15, 16: Azanyambaza nanjye mwita, nzabana nawe mu makuba no mu byago, nzamukiza mu icyubahiro, nzamuhaza uburame, kandi nzamwereka agakiza kanjye. Imana yacu iratangaje cyane. Yesaya 12, umurongo wa 2: Imana niyo gakiza kanjye, nzajya niringira ne gutinya, kuko Uwiteka Yehova ariwe mbaraga zanjye n'indirimbo zanjye, yanjye y'agakiza yanjye. Dore Imana niyo gakiza kanjye, nanjye nzajya niringira ne gutinya, kuko Uwiteka Yehova ariwe mbaraga zanjye n'indirimbo yanjye, agahinduka agakiza kanjye. Mwaba kugira gukiranuka mwe mugashaka Uwiteka, mwaba kugira gukiranuka mwe mugashaka Uwiteka, nimunyumve. Murebe igitare mwasatuweho, murebe n'urwobo rw'inganzo mwacukuwemo. Ariko amagambo aratangaje cyane, bavandimwe banjye. Mwabakurikirana gukiranuka mu Uwiteka. Mbese hari abantu mwaba muri gukurikirana gukiranuka mugashaka Uwiteka? Uwiteka ari kubabwira ngo: "Nimunyumve, nimurebe igitare mwasatuweho," kubera ko mwakurikiranye gukiranuka gusa byonyine. Ntabwo bari kutubwira ngo twakurikiranye turangije turabibona. Aya magambo aratangaje cyane. Mwabakurikirana gukiranuka k'Uwiteka mwe, nimunyumve. Abantu bakurikirana gukiranuka bari kubishaka, oya, umuntu ataratangira no gusenga, ataratangira no kugira ijambo avuga, Uwiteka aramenye iryo jambo. Nimunyumve, nimurebe igitare mwasatuweho. Biratangaje cyane, bavandimwe. Reka twerekere ku musozo, twerekere ku musozo. Amagambo aratangaje. 12, umurongo wa 5: Gukiranuka kwanjye kuri hafi, agakiza kanjye karasohotse. Amaboko yanjye azacira amahanga imanza, ibirwa bizantegereza, kandi ukuboko kwanjye niko biziringira. Nimwubure amaso yanyu murebe hejuru, murebe no ku isi hasi. Ijuru rizatamuka nk'umwotsi, n'isi izasaza nk'umwambaro, n'abarimo bazapfa nk'isazi. Ariko agakiza kanjye kazagumaho iteka ryose, kandi gukiranuka kwanjye ntikuzakuka. Ibintu bizagumaho iteka byose nibyo bigomba kuba byuzuye umutwe wacu, nibyo bigomba kuba dutinzeho ibitekerezo byacu umunsi ku wundi. Nimunyumve mwe abazi gukiranuka, ishyanga rifite amategeko mu mitima yabo. Ntimugatinye gutukwa n'abantu, ntimugahagarike imitima n'ibitutsi byabo, kuko inyenzi zizabarya nk'uko zirya imyambaro, n'umurando uzabarya nk'uko urya ubwoya bw'intama. Ariko gukiranirwa kwanjye kuzahoraho iteka ryose, n'agakiza kanjye kazagumaho ibihe byose. Ariko umunyabyaha yabasha kwanga ako gakiza. Ugana Yesu, icyiciro cya gatatu. Icyakora umunyabyaha yabasha kwanga ako gakiza, yabasha kwanga urwo rukundo ruhebuje, yabasha no kwanga kwegerezwa Yesu, ariko atanze yamwegerezwa. Yamara kumenya inama y'agakiza, bigatuma agera ku musaraba, akihana ibyaha bye, uwo mwami akihana ibyaha bye umwana w'Imana yazize. Mu kugira neza n'imbabazi bya Kirisito, umunyabyaha akwiye guhemburwa n'ubuntu bw'Imana. Aya magambo muyakurikire. Mu kugira neza n'imbabazi bya Kirisito, umunyabyaha akwiye guhemburwa n'ubuntu bw'Imana. Imana iri muri Kirisito yingingira abantu kwiyunga nayo. Arambuye amaboko, yiteguye kwakira gutanga agakiza ke, atari ku munyabyaha gusa, ahubwo no ku mwana w'ikirara. Urukundo yagaragarije mu rupfu rwe rwagaragariye Karuvari ni ubwishingizi bwo kwemerwa k'umunyabyaha, amahoro n'urukundo. Mwigishe ibi bintu mu buryo bwumvikana, ko umuntu washyizwe mu mwijima we n'icyaha ashobora kubona umucyo uva ku musaraba w'i Karuvari. Aya magambo aratangaje, bavandimwe banjye, aya magambo aratangaje. Mu kugira neza n'imbabazi bya Kirisito, umunyabyaha akwiye guhemburwa n'ubuntu bw'Imana. Imana iri muri Kirisito yingingira abantu kwiyunga nayo. Irambuye amaboko, yiteguye kwakira gutanga agakiza ke. Nimwakire agakiza k'ab'ingofero. Imana ashaka kubaguhera ubuntu, irashaka kuvana ibintu byose byuzuye mu mutwe, gukunda amafaranga n'icyo no kugubwa neza cyane, yuko isi yiteguye kubyamburwa cyangwa ukabihamaho ugatakaza Imana. Nimuvane ibintu byose byuzuye muri byo muri mu mutwe, mushyiremo kwizera agakiza k'Imana. Mubwire Imana ibahe ikintu cy'ingenzi, kandi iteguye kugitanga nta kiguzi na kimwe bisaba. Arambuye amaboko, yiteguye kwakira gutanga agakiza ke, atari ku munyabyaha gusa, ahubwo no ku mwana w'ikirara. Urukundo yagaragarije mu rupfu rwe rwagaragariye i Karuvari ni ubwishingizi bwo kwemerwa k'umunyabyaha, amahoro n'urukundo. Mwigishe ibi bintu mu buryo bwumvikana, ko umuntu washyizwe mu mwijima n'icyaha ashobora kubona umucyo uva ku musaraba w'i Karuvari. Ubutumwa bwatojwe, umugabane wa mbere, paje 95, umurongo wa kabiri, igika cya kabiri. Dufite isezerano ridakuka ko Imana izaza bugufi bw'umuntu wese ushaka. Dufite isezerano ridakuka ko Imana izaza bugufi bw'umuntu wese ushaka. Ndabifuriza kubaho ku bwa Kirisito. Ndabifuriza kugira Imana mu mitima no mu mibereho yanyu. Ndabifuza ko ari yuzura mu bitekerezo byanyu, kuko Satani ashaka kurasa ibitekerezo akabyerekeza ku bintu by'isi. Satani ashaka kubuzura mu mutwe akoresheje kubigara ku byo kurya, kunywa no kwambara, ibyo tureba n'ibyo dukunda, ibyo tubona bifite agaciro kenshi, ariko twabonye ko ari ibintu biri hejuru y'ibyo bintu byose. Ndabifuriza gukomera mu Mana. Ndabifuriza kugirira Imana icyizere. Isengesho ryacu: ndagushimiye Uwiteka Mana ya Israheli, emereye umuhigo w'abantu bawe, bashyiremo umwuka wawe wera. Reka icyubahiro cyawe kibe muri bo igihe bazavuga ijambo ry'ukuri. Reka tuzabone agakiza k'Imana. Amen. Aya magambo ari mu butumwa bwatoranyije, umugabane wa mbere, kuri paji 23, igicika cya gatatu. Iri ni isengesho ry'ubwoko bw'Imana. Iri ni isengesho ryo kwiyegurira Imana. Nimba uri ahangaha ukaba warumvaga hari ibintu byari byuzuye mu mutwe wawe, ukumva hari ibintu byatumye wimura Imana, ukumva hari ibintu ukunda kugeza ubwo wabura umurongo w'Imana, ndaguhendahendera gusenga nawe uri isengesho. Ndagushima Uwiteka Mana ya Isiraheli, emera umuhigo w'abantu bawe bari guhigira kugira ngo bagere mu bushake bwawe. Bashyiremo umwuka wawe. Reka icyubahiro cyawe kibe muri bo igihe bazavuga ijambo ry'ukuri. Reka tuzabone agakiza k'Imana. Ndasaba Imana yo mu ijuru ngo ibahe umugisha kandi buzuze kuyimenya, kandi mu mutwe wanyu ibuzuzemo iby'icyubahiro, ibuzuzemo iby'umurimbo nk'ibyo Mose yambitse abana ba Aroni. Reka ibyo bintu bitwuzure rwose. Reka agakiza kacu kabe gasendereye. Reka mu mitwe yacu havanwemo ibindi bintu byose. Reka ho kuzura mu isi, reka he kuzura mu irari ry'ibyo dukunda. Reka dutsinde kuri buri ntambwe. Reka ibyo bintu Kristo yadukoreye bimwuzuye bihinduke ibyacu, kandi reka rwose kubw'ubuntu bw'Imana twuzure ibimwuzuye, kuko aribyo twahaweho, ni ubuntu bukurikira ubundi. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu, amen. Reka dusenge Imana. Reka duciye bugufi, dupfukamye, dusenge. Mana yacu, turagushimye cyane, uhabwe icyubahiro. Turagushimiye ineza yawe nyinshi, turagushimira ko utwigisha ijambo ryawe, turagushimira ko witeguye kuduha agakiza kuzuye, turagushimiye ko witeguye kuduha ibintu kugeza ubwo isi itabituvanamo na Satani yabigerageza bingana gute bitavamo. Ndakwinginze ngo umuntu wese waje muri aya materaniro umwuzuze agakiza kawe, umushoboze rwose gufungura amaburo y'ibyo mu isi byahambiriye ubwonko n'ibitekerezo, bituma umutwe wose wuzura isi. Kandi ukaba utubwiye ngo ndashaka ko agakiza kahinduka kanyu, karangiza kagahinduka ingofero, kugeza ubwo umwanzi yarasa imyambi ntabona aho amenera. Reka muri twebwe huzuremo Imana. Mwami Uwiteka, reka tugukunde rwose kurusha ibintu byose. Reka tuvuge ngo ni wowe Mana yacu, ni wowe uri hejuru y'ibintu byose, ni wowe ufite ijambo rya nyuma, ni wowe ufite ibiriho byose bihumeka, ni wowe byose, ni ibyawe. Niyo abantu bo mu isi bavuga ijambo rikomeye gute, ariko nubwo barivuga, umwuka bakoresha ni uwawe. Nabo ubwabo ni wowe wabaremye, bityo ni wowe uri hejuru yabo. Reka ibi byuzure mu mibereho yacu. Igitambo cya Kirisito cyatanzwe kugira ngo ibyacu bibe byuzuye kandi bibe biri hejuru y'ibintu byose. Reka igitambo cya Kirisito kirakomeye, nicyo cyonyine dushobora kwizeramo tukabona agakiza kuzuye. Mwami Uwiteka, utubabare ibyaha byacu, uduhe kukwizera by'ukuri, kandi ubwoko bwawe ufatire ibyemezo bikomeye byo kuba mu ruhande rwawe. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen, amen.